Well, leka nongere ngusuze kandi ngo ikaze nizere ko komeje kumererwa neza cyane mu cyo bitandukanye by'isi uhereremo nizere ko nta kibazo kimufite kabisa na ufite ikibazo cyose cyose muragira ibibazo byinshi byatuma atamira neza mu buzima pole sana wihangana ariko umana nagari ko bizahora ubihe igihe gusa gere kigera bizagera bitambuke ugiye ngo ntibigeze nabigira hanyuma rero nagushimiye gufungwa n'iki kiganiro ubaye turako subscribe na gusa kugira ngo ikore kugira ngo tudukomeze kubana mu bigano byacu bya buri munsi muri kano kanyana none ndashaka ko twenye tukagaruka kuri ya transfer yacu ariko tukagaruka mu buryo sanaho none arwo kuyarambura reka mvuge mu rugo buryo ku like kwa twakwentwe twinjira mu detail y'ibintu cyane ndashaka ko tuganiraho gatoya haraye deals ndashaka ko tuganiraho bigize cyangwa se n'iki like mfite information bizo kuza kugira kuri Bruno Badashil ukipe Chelsea nkubwire kuri Mikel Mudrik ukipe Arsenal ara makuru mashya hari ndetse tuzo no kuganira kuri Bukayo Saka n'ibindi bimwe ngo tuganiraho tuzo kuza kwigana mu kiro kiganiraho tuzo kuza kujya kure kugira ngo umenye izindi information zitandukanye ziri kuvugwa cyane cyane ku isoko ryigwa n'igurisha ryaba bakenye so reka duhere kuri equipe ya Chelsea nyuma y'umukino twa David De Gea Fofana twanamenyeje ni kuri match banga equipe ya Nottingham Forest ari kuri match baguze bakagwa ni twa André Santos ubu ngo rero ni umwanya umva ni twa Benoit Badiashil mu defense mu Faransa ukina equipe ya AS Monaco kujya kano kanya rero information zari tubwira ko agreements cyangwa se ubwumvikane bamaze kubusinya ndetse byararangiye hagati y'ikipe ya Chelsea n'ikipe ya Monaco icyakora icyo Chelsea arakora nuko itaratanga amafaranga bumvikanye ko bamaze gusinya ku mafaranga izatanga amakuru aturuka mu gihugu cy'u Faransa atubwira ko ikipe ya Chelsea igomba gutanga miliyoni 38 z'amayero ukongera n'izindi add-ons kugira ngo bikimwe cyose cyo cyagenda neza cyane rero ibyo nibyo amakipe yombi yumvikanye no bangu umusore agomba gutanga arinze miliyoni 38 ariko miliyoni 38 zo zikaza ari cash karakaba igutyo umuni anden bakaba bakongeraho izindi add-on zero agomba kuzatangwa bigina na performance y'imiri equipe ya Chelsea so amakipe mbere yaramaze iminsi ari mu biganiro yaramaze iminsi ari kuganira kugira ngo bari ku barangiza zino deal neza ndetse no ku ruhande rw'umukino equipe ya Chelsea yagejeje kuvugana nabo ku buryo kujya kano kanya ari imyaka 6 uretse n'igice agomba guta asinyira ikipe ya Chelsea n'amasezerano y'igihe kirekire cyane ariko bigenewe n'imyaka afite kujya kano kanya ndetse na projet z'ikipe ya Chelsea bashaka ko ibintu byabo bigenda ku murongo cyangwa se bafite projet y'igihe kirekire ko by'umwihariko abakinnyi bakiri bato mu ikipe ya Chelsea bakaba bameze nk'abari guhabwa intebe kujya kano kanya rero ni impamvu n'umusore twa Benoit Badiashil nawe rero yashyize umukoro ku masezerano y'imyaka 6 n'igice ari umukinnyi w'ikipe ya Chelsea akaba rero bizafasha ikipe ya Chelsea cyane mu bibazo bya Je fais appel n'umukinyi bagiye kwishyura amafaranga atari menshi kandi ari umuhanga ntago ari menshi par rapport n'igihe ugiye kumwishyurira gusa bifashwe mu nuko ndari umukinyi utaragafata cyane kabyo jamu nkoresha utaragafata cyane kurya yasaga narwo kizamuka akaba rero ibure by'ikipe Chelsea igiye kwishyuramo nibwo buryo bwiza yifuzaga mu by'ukuri kugira ngo nabifashe muri ibyo bibazo bya financial fair play yiye kwishyura amafaranga cyari imwe ifata miliyoni 38 zitange izindi zatange muri add-on so iyi ngiye rero ikaba ari impamvu ikipe Chelsea irangije ino deal irangije ko iki irangije ko bayoroheje mu buryo bwa nyabwo habwo kwishyura so yashakaga rero mukintu kiri mu central defense ariko by'umwihariko kwesha kaguru kakamoso Grand Potter akomeje kurekera mako amwifuza cyane kugira ngo azimure ikipe ya Chelsea mukintu kwesha kaguru kakamoso so rero bisa nibyarangiye bya Benoit Badiashil bisa nibyarangiye kujya kano kanya Badiashil agomba ku mukintu cyo ikipe ya Chelsea akaruka gara zihagaze kugera aka kanya hanyuma rero reka tuve ku ikipe ya Chelsea gatoya hanyuma tugaruka ku ikipe ya Arsenal nibikunda ko tugaruka ku Chelsea nabereza turaza kuza kubigaruka ariko by'umwihariko reka mbere yuko njya ku ekipe ya Arsenal maze njya karugata nkubwira kuri Enzo Fernandez na none kuti update mbere yuko nza gutambuka nkagenda Enzo wenda ni nkunda mu gihe kiri imbere cyase mu mwanya muto ari imbere bizo kujya kugaruka kuri deal ye nanu bigeze kujya kano kanya ni yaramukagize cyahindutse guza kujya kano kanya umve ko bahagaze kuri miliyoni 100 pound hagati ekipe ya Chelsea ekipe ya Benfica kuri Enzo Fernandez bahagaze kuri miliyoni 100 pound Chelsea irashaka ko bayorohereza mu buryo bwo kwishyura kugira ngo itaza kuza kugama ibibazo bya financial fair play kuko urumva aba bakeneye maze kwinjizamo David Dr. Fofana André Santos numvari witwa Benoit Badiashil ndetse n'utwa Enzo Fernandez bashaka gusa igice kikaba kiri hejuru cyane so Chelsea amakuru hari kujya kano kanya tubwira ko yamaze guhagara kuri miliyoni 106 ariko nanone ikipe ya Benfica ikaba yakoroshye uburyo bwo kwishyura impamvu Chelsea kuri kugira gute no kuri umukinnyi nawe yamaze kwitegura gusohoka mu ikipe ya Benfica bikuri kwezi kwa mbere ko byagira kose abantu bari hafi ye ndetse no muri ikipe ya Benfica ubona ko n'umusore ashaka kujoininga ikipe ya Chelsea rero Chelsea ifite icyo kizere cyo kumukinnyi ashaka kujoininga nyuma nayo igashaka uburyo yaza kuza koroherezwa mu bijyanye no kuba bakora payments zo muri ikipe ya Benfica bigenewe no kwirinda financial fair play n'ibibazo byazo bigiye bitandukanye so rero negotiations zari kujya kano kanya
kanya n'izuburyo bw'imyishyurire abako tugako cyose igomba kujya muri 1.6 ahubwo ikazoshya muhe buryo icyo cyo kintu kiri kuganirwa ku buryo n'ibidukundira ni hari ramukagize igihinduka tubize kuza kubiganira mu kiganiro cyose kuza gukurikiraho gusendereza kuza gushinyana none kuri equipe Benfica ndetse na president wabo Rui Costa ku cyemezo agomba kuza gufata kuri propose equipe ya Chelsea ariko none rero turabihigiye gato turebe niba mukagize igihindu kandi aza kuza kubabwira na kibazo hanyuma kugira ngo iki kiganiro kibashe kukugeraho neza cyane byagizwe mu ruhare na Bismart Rwanda. Bismart Rwanda iduka ryiza cyane bari gufitiye imyambaro myiza cyane abashaka imyambaro yo gukora na sport ama jezi meza cyane agizwe kabisa maya makipe akomeye ku mugani w'Uburayi yakomeye yose kabisa ushaka jezi original apana zazi nusanga abapapira n'iki byose za fake za ngo z'amafuti ndakubwiza ukuri jya muri Bismart Rwanda. Bismart Rwanda sibyo byo nagufite kuko ina makota ateye ubwoba y'amasirimu meza cyane amakota ava miza Turukiya amakota ava mu Butaliyani yayandi ujyana mu bukwe yayandi ujyana mu nama nono amashata agizweho amadebana kwa kira kitu mu gikuri ndakubwiza ukuri korana na Bismart Rwanda ubundi bigufashamo gweze byose wakifuza ibaza umuntu kugira amakote umuntu gufataka guhereza jezi wifuza izo zose kare ku mafaranga make ya cyane mbabwiza ukuri abanyarwanda abanyarwanda kazi mu mpuke kano kanya Bismart Rwanda mbahaye rinye yahantu wakuri mu itunziza nziza zigizwe zo kwambara ku makote amashati Simu nuko ku Imana umenye ko nicyo gisubizo cyo nyo gihari cyatuma umuntu abasha kwambara akaberwa yaba jezi nziza yaba n'amakote yo gukodesha yo kugura byose muri Bismart Rwanda bakora hehe bakuranga mu mugi kuri munsi gato ya Centenary House ushobora kwinjira munsi ya Centenary House cyangwa kwinjira ku marembo arebana na ni posta andi bacuruza amatelefoni ubundi gahunda zikazagenda neza cyane muri Bismart Rwanda. Fata telefoni hamagare 0781468982 cyangwa 0781721288 Bismart Rwanda bakwatse. Hanyumani kano ndu nduche tuye kwa ekipi Arsenal. Ekipi Arsenal, reka tukonye tuganire ku musore witwa Mikel Mudryk. Impano itangaje cyane mu byukuri ngira ngo narabwiye mugende mu gukora mu video ya Mikel Mudryk. Nibaza ko nangwe mwayibonye ko ari umukinnyi mwiza kabisa. Nangwe mwarabibonye utarabibona rwose igende ubirebe. Nawe wabirebye ngwino nangwe muri comment umbwire uko wabonye Mikel Mudryk. Umbwire uko amubonye nyarimo ngira umukinnyi mwiza cyane mu byukuri. Nabonye no mukino ya ekipi Arsenal ya Ukraine bakinaga, nabonye umukino bakinaga yo muri Shakhtar. Mbona umukinnyi mwiza cyane mu kino bakinnyi mu byukuri ku mugande bwa muri sezo. So rero mu minsi mike itambutse ekipe Arsenal yaratanze bid ya miliyoni 600 kongera izindi 20 z'amayero plutôt miliyoni 400 ukongera izindi 20 z'amayero kuryo zagenaga zigagarara muri miliyoni 600. Akaba rero ari amafaranga ekipe Arsenal yatanze Shakhtar yes yanga ako kanya ivuga ko mu byukuri no propose ekipe Arsenal itari ku rwego rw'ibyo bifuza ko muribuka ko nagiye mbabwira ko umukinnyi mu minsi itambutse bamuciye agaciro ka miliyoni 100 ariko bakwikira amakuru y'indani bakakubwira ko burya ayanyuma bafata ni miliyoni 800 y'amayero niyo nyuma bari gufata akubundi umukinnyi wabonaga mu gaciro ka miliyoni 100. Hanyuma rero igikuri cyo kugira kano kanya hagati ya ekipe yombi murabizi ko nababwiye ko hari ibiganiro byakomeje ako bigakomeza ku murongo wa telefone asa nari baganira na Shakhtar bakagira ngo rero bahuriye kujya kano kanya ibyo biganiro byarabaye ekipe Arsenal iguma a contact n'ekipe ya Shakhtar ndetse ibiganiro bikajya bigenda neza cyane kugira ngo Arsenal ikomeze pushing Shakhtar rebe ko yayihereza umukinnyi cyangwa se kuba yagabanya amafaranga nkuko byavugaga ko bifuzaga miliyoni 100 nizo bifuzaga ariko amakuru ndanakatuga ko birashoboka ko bafata 80 mu byukuri. So kujya kano kanya rero igisubizo cyakiri gushakwa muri no biganiro bagiranaga n'ikipe ya Shakhtar Donetsk. So ku munsi waje kwa mbere rero ikipe ya Arsenal yatanze indi bid nshya kuri Mikel Mudryk. So ni bid iri hejuru ya miliyoni 500 y'amayero ako kanya ndetse yewe igatanga proposal ngo ushize batanze miliyoni 400 bakongereza add-ons. Arsenal yatanze miliyoni 500 zako kanya gusa bakatubwira ko muri iyo proposal yabo nshya baratanga 500 bongereza add-ons n'ibone 20 zigenda zigagara miliyoni 700 y'amayero kuri ekipe ya Shakhtar Donetsk ariko iziza cash ari miliyoni 500 izindi 20 zikaba zigomba kuza. So ni proposal ekipe ya Arsenal yatanze Shakhtar yari itegeje kugira ngo ari ikintu yisubizaho kujya kano kanya ndetse yanayifataho icyemezo. Reka nkubwire ko ku ruhande rw'umukinnyi bo nta kibazo kimwe bafite bisa naho nta kibazo Arsenal izagira n'umukinnyi kuko bakumvikana ko umukinnyi bashaka kujoininga ariko umukinnyi witwa Mikel Mudryk yagiye kuba professional kugira ngo ikipe Arsenal ibanze irangizanye na Shakhtar Donetsk ibyo igomba Shakhtar ibitange ibyo Shakhtar bagombise babanze bumvikane kwanza bagira ibintu bashyira ku murongo mu gikori. So akaba rero kujyanye na personal terms ntagari ikibazo ahubwo na
Arsenal kubanza kumenya ngo twebwe ibyo dukorana n'ikipe ya Shakhtar yabyumva. So Shakhtar yamakwa tubwiye ko ku munsi wejo yabonye proposal cy'ikipe ya Arsenal £50 z'amapound plutôt z'amayero kongeza ni 20 z'amayero zigagara £70. So tuma gutegereza tukareko biza kuza kugenda naho ubundi kuri Mikel Mudrik we rwose akumvikana ikipe ya Arsenal ni ibintu bitafata umwanya munini cyane kuko ni umukinnyi yifuza kujoininga ikipe ya Arsenal ni umukinnyi ufite inzozi zo gukina shampiyona y'Abongereza ariko none ikindi cyo cyinjye akamaro ni cyo nakwita ngo timing igihe ibintu byazakorerwa none kubera ko ino transfer window mu kwezi kwa mbere itanuka ni muri sama iki gihe usanga amakipe yihutisha ibintu kuko bafite igihe gitoya cyane mu gikori kugira ngo reko babyihutisha ko nitunze gutwara umukinnyi ikipe ishaka kumukima kuko bigaragara wenda ko yakubwira ko nta musimbiro bafite we icyo gihe. So Arsenal rero igomba kwihuta cyane kuri Mikel Mudrik kubera ko hari amakuru atubwira ko ikipe ya Chelsea iri interested mu Mikel Mudrik ibyo biravugwa kandi ntabwo nabara kutaye lakina ngomba kubabwira kuko hari kandi biravugwa batuka ko ikipe ya Chelsea nayo ubwayo iri interested muri Mikel Mudrik. So hanyuma rero nkakubwira ko nubwo ikipe ya Chelsea iri interested kuri Mikel Mudrik ku giti cye priorite ni gukina ikipe ya Arsenal, priorite ye ni ukuza mu ikipe ya Arsenal. Gusa Chelsea nayo ubwayo ibiraho ngo igerageza cyane ibiraho ngo yinekaneka buri ikipe zisa naho ziribuze kuza gutsindisha amafaranga iyo zisa naho zirekeje ku rugamba bisaba gutuza cyangwa se bigasaba kutira tansiyo ku kuri diriya kuko ushobora gusanga Arsenal yaregeje gatoya Chelsea gati izajya gukoranya cyane byose bishoboka muri za transfer window zazigoye cyane nta muntu gipfa kumenya ibyazo mu by'ukuri habaho gapaposte bwo mu gihe cya transfer window. So Chelsea rero iri kugerageza kuba bituke pechese kugerageza kuba yabikurikirana cyane kugira ngo irebe icyakurikira igihe cyose cy'ipe Arsenal yaba diri yabo yanze Chelsea rwose nta kabuza igomba guhita yinjira mu gusa nayo isa nayo ibize neza ko amahirwe menshi akora Arsenal icyo ko nyine baracyacungira hafi ngo barebe Arsenal yitwaye nabi kidogo tuhita twinjira nta kibazo kimwe dufite. So kuko Arsenal niyo priority kujya kano kanya ndetse n'umukinnyi yashaka ekipe ya Arsenal nawe niyo priority afite kugera ubu ngubu. So bigasa naho rero buri kimwe cyose kibuze kuza kuba gishingiye ku byemezo ekipe ya Shakhtar n'ikipe ya Arsenal baza kuza gufata. So reka turebe ko bigira ibintu biganiro biza kuza kugenda niba biza kuza gukunda ko ikipe ya kuza kugira ku ntego icyakora uguri gwari nuko bidding cyamaze gutangwa yamaze gutangwa yemewe 50 kongera na za add-ons za £20 million. So amakipe yombi yagomba kuba en contact nanone tukareba ko biza kuza kugenda ahangaha rero niho bya biganiro byo kuri telefone amaze iminsi baganira bi kugenda bigana nagombaga kubisobanura nka bibirika cyane nkabwa bimeze gutya na gutya. So reka tuzategeye tukuko bizagenda niba bizarangira imubonye cyangwa se ashaka tari gakomeza kurushya cyane ko hari amakipe twabonye kunda kurushya cyane ntabwo twabitindaho tuzi nk'ubushize mu by'ukuri buryo ikipe ya Shakhtar yagoye ikipe ya Manchester United ku munsi witwa Anthony Fenner byaje kurangira aje ariko ikipe ya Shakhtar ifite ikipe ya Ajax Amsterdam yaragoye cyane ntabwo yifuzaga kurekura Anthony banaciye amafaranga menshi kugira ngo ariko bamugumane ariko kubera pressure umukinnyi yabashyizeho na Manchester United ishaka umukinnyi Fenner Manchester yemeye gutanga amafaranga menshi kugira ngo umukinnyi aze yari diri complicated cyane. So ariko Fenner umukinnyi namubona mani magambo na Arsenal rero niyo iramuka ikomeje kugorwa ni deal ntikwiriye kuvamo ngo twagowe ngo niba ushaka umukinnyi emere uhendwe cyangwa se nibone ko bigaragara ko bakugoye nta ugomba kubikora nyine ukeneye umukinnyi kuko niwe umukinnyi kurenza uko wenda ekipi ikeneye kumuguhereza. So wayihe amafaranga nibyo ariko nawe ukeneye umukinnyi. So birasaba rero Arsenal iza kuza kwigira kuri icyo gihe Manchester United yakoze muri sami itambutse bajya kuzana mbaraga yitwa Anthony w'umunyabrazil bamukuye mu ekipi ya Ajax Amsterdam bakabikora nkuko rero Manchester United yabikoze. So icyo tugiye gutegereza kano kanya wenda ni igisubizo kibuze kuza kuva kuri official bid yamaze gutangwa gusa kujya kano kanya bigasa naho noneho hagati ya Shakhtar n'ikipe ya Arsenal bagomba guhita noneho baganira mu buryo direct bashingiye kuri bid batanze kugira ngo rero ko bashaka uburyo bwa nyabwo amakipe mbi bashobora kuba yahuriramo n'igihe umukinnyi dirisha kuba yarangirira kuko yicaye asa n'utegereje cyane. So hanyuma kuri Arsenal imbere ko nsoza reka nanone ngo update ku musore twa Bukayo Saka kubera ko nyuma ya William Saliba ndetse n'abandi bakinnyi nka ba Javier Patino Arsenal ifite uno musore twa Bukayo Saka irashaka kuba yamwongerera amasezerano ye ariko Arsenal kujya kano kanya rero nanone yaba Saka yaba Martinelli yaba Saliba ndetse we na Patino bose n'abakinnyi ikipe ya Arsenal irashaka kuba yahereza amasezerano mashya kandi akaba amasezerano y'igihe kirekire cyane. So ni imwe muri misiyo ikipe ya Arsenal ifite kujya kano kanya cyane cyane muri uyu mwaka twatangiye 2023 rero irashaka kongera amasezerano bano basore bose uko ari bane Saka we na Martinelli ukongera na Saliba abasore uko ari batatu bo
ndetse n'ibintu byabo bikomeje kugendana cyane ndetse bikomeje kugendana cyane ngo bikomeje gusigana icyo kora buri wese cyategeje kugira ngo ikipe Arsenal irabifata mu gute irabyitwara mu gute mbese imbaraga yabishyize mu nzi no gutege tukareba icyo Arsenal gutekereza kuri zino deals icyo kora nk'umuntu twa Patino nawe rero akaba ari muri deal bashaka kuryo bari buze kugita bongera amasezerano mu gihe cyavuba cyane so nguko uko bihagaze kuri zino deals zitandukanye tumaze kugaruka kano kanya ikipe Chelsea biragaragara ko Bernabe Deschil yamaze kwagizanya nawe ugwenda abafana bashese amaze kuza kumbwira ko mwakiri no nkuru hanyuma kuri ekipe ya Arsenal Didier Michael Mudrik ni bid ya kabiri Arsenal yatanze tugomba gutegereza tukareba se yaba arayo ngo 170 150 y'amapondo kongeza 20 y'amayero kongeza 20 y'amayero yaba arayo ngo kuri Michael Mudrik cyangwa aramutse yanzwe Arsenal ikwiriye kuva mu bintu gutekereza gute ino bid Arsenal yatanze iramutse yanzwe Arsenal ive mu bintu cyangwa komeza hanyanyaze iri gukomeza kuza kugenda wende ubwo maraza kujya mu bitekerezo bya maraza kujya muri comment section down muze kuza kumbwira uko mu bitekerezo so ndagushimiye cyane kuri jumwanya rero kereka nkwifuriza no kuza kugira umunsi mwiza cyane uzi kuza guhirwa n'ibyo kuza gukora byose uyu munsi ariko niba utari kwa subscribe na gusaba kugira ngo ikore kugira ngo turebe ko twakomeza kwagura uyu muryango no kugira umunsi mwiza cyane Imana ikurinde